Aro? Ariko kutanyohereza abakozi nakubwiye bimeze bite? Wabohereje? Sawa sawa. Urabona na hari ingingo mfite zituzo. Urasa na amaboko dufite. Ariko sha, ubundi ko muri gutongana mwari. None iki kibwo reba na amaboko dufite. Ariko sha, uvuga yengetse umunwa, ubona ubuze. Sha ko numva uvuga gutyo wagira ngo noruhinge cyangwa wanizwe n'igikeri. Urumva ubwonko bwo bwari ubuze. Umva sha, nta munyo nta mukwaha mwese muri kimwe. Umva irange turaraka. Ariko mana nyiringa mari ishobora byose. Hano ko twaje gushaka twaje gutukana wa mbese. Ariko sha mwese nimuzibonga. Ibindi bayimwe cyangwa uziba umuco ujyana amabyi ku bwonko wa masewe.